nge ndatekereza ko APR nta cyatuma yirwigiriza n'ukuyibeshyera rwose ndetse igihumbi kwijana kuko nge nayo yaragowe kuko nge nka Leonidas nge gusesengura nkareba no mu mibare n'abakinnyi n'iki nubwo byo mupira bigira ibyawo urari bugasanga APR abakinnyi bayo ngo ni mu busesenguzi bwanje muri uriya mukino bashobora kuba baba ari nabo bari hejuru no mu mibare rwose nta ndi kubona nta cyatuma APR yinwigiriza kuri uyu mukino aribo aribo benshi cyane bavuye muri equipe nationale se cyangwa merci beaucoup kuri umuntu wo muri APR umwana makuru Mamadou na baragenda baragenda oya ni byabura byanze ariko niyo yagenda byanze kunze yaba yaje nkuko cyagiye kuri azamwenda byagenze umuntu yareba aho bazakinira ariko uko byagenda kose nta mpamvu yatuma APR ivuga ngo ntiri bukine uriya mukino kuko umubare w'abakinnyi bayo bose cyangwa se umubare munini w'abakinnyi bayo bose baba bari fiti ndetse banameze neza wanagereranya no kuri Rayon Sports kuko Rayon Sports nubwo wenda tuvuga ngo yatsinze Gasogi na Rutsiro urumva yego APR yewe inganya na Etincelles kunganya byose biba byashoboka ariko wibuke ko na Rayon Sports nyine yari yanganyirije yo noneho iwayo hano kuri Kigali Pre Stadium namba kipe n'amagaju na nuza urareba ugasanga APR mu bijyanye n'imyitozo n'imyiteguro yewe ushobora kuyishyira hejuru ya Rayon Sports sinzi niba wenda tubyemeranye mwebwe uko zihagaze karenti uko zihagaze APR iri mu mwanya mwiza kuko ntago turi bunenga APR ngo APR ivuye mu mikino mpuzamahanga yego tutareba karezita kamwe ngo APR yanganyije na Etincelles na APR yabyiganaga yatsindaga zamu yego yabashaga kubona igitego muri piramide hano i Kigali ni wayo wenda marigre y'ibyo yakinnyi defanda bikaza kurangira isezerewe ariko na APR twavuga ngo irarusha imikino Rayon Sports irarusha ritime Rayon Sports abantu babyumve neza twageze mu Rwanda turi gusesengura APR yo mu Rwanda ntabwo turi gusesengura ibyo byamuzamahanga na motivation APR ihabwa kuri iyi mikino iyo yahuye na Rayon Sports ishobora kuba iri hejuru hanyuma noneho ukareba APR niyo mpamvu kuri aba bakinnyi babo icyo abantu babanza kumenya uwitwa ubwo dufate nka Tadeo Luanga Tadeo Luanga bazakina na South Sudan imikino ibiri Uganda kandi bakinira muri hafi ahangaha urumva umukino bazawukina wa kabiri ni kuwa kabiri tariki 15 yahita afata rutema ikirere biroroshye kuwa gatatu cyangwa kuwa kane yaba yanahageze niyo yagera kuwa kane bacu kuwa gatandatu yego hanyuma Mamadou Sy nawe ikipe yiwe ya Mauritania ifite imikino ibiri na Misiri umukino ubanza mu Misiri wa kabiri na Mauritania muri Mauritania kuwa kabiri nabo yafata rutema ikirere kuwa kane yaba yageza ahangaha abo nta excuse ihari twari turi kureba rero uko amakipe ahagaze nari ngiye kuvuga nti ka karezirita kamwe abantu bashobora gutekereza ko warebaho ko kunganya na Etincelles wahita ujya mu mikino itanu Rayon Sports kuko yose ndumva yarayikinnye ugasanga yaranganyijemo ibiri yo n'ubundi ugasanga wajya kureba ugasanga n'ubundi nubwo APR imaze gukina umukino umwe indi imaze gukina itanu yaranganyijemo ibiri igatsindamo ko ya Rayon Sports imaze gukina imikino ine da sinese urumva wa gatanu ntawe yakinnye nyine wa gatanu ntawe yakinnye wa imaze gukina na Marine ikina na Magaju ikina na Gasogi n'ikipe ya Rutsiro ikinnye imikino ine inganyamo ibiri itsindamo ibiri APR ikinnye umukino umwe mu mukino muri iyi ine reka tubare ine iyo ikinnye umukino umwe inganyije umwe mu mikino ine mu gihe Rayon Sports inganyije imikino ibiri igatsinda ibiri n'ubundi ni hahandi wasanga APR ariyo wakomeza guha amahirwe bijyanye na ya myiteguro mu mikino mpuzamahanga ariko se Leonidas ni abako kantu ko kuvuga ngo Rayon Sports yafashe ritme wenda ibonye aya manota atandatu mu mikino ibiri nayo yahagurutse ariko ibyo ntibyatera ubwoba APR kubera ko ivuye no gukina n'amakipe ari hejuru reka tunavugisha ukuri yafashe ritme se ayo manota atandatu yayabonye ikina mu buryo bukonvenka rubanda icyo tukirebeho kuko burya ritme y'umukino ritme yo mu mupira ni uburyo bw'imikinire ntabwo ari ukuvuga ngo watsinze gusa ni uburyo bw'imikinire ritme imeze ite mu buryo bw'imikinire gukina ugatsinda byavuye kwa Nyagasani abantu bavuga bati imitima yavuye mu gitereko burya ntabwo tubara ko ari ritme y'imikinire hari ikindi ariko jye navuze nakise chantage nyita n'ibintu bashobora kubikira APR tujye tubwizanya ukuri ariko ndibaza ntabwo nemeje n'ukwibaza if bigenze gutya ko umupira w'iwacu mu Rwanda ukunze kuvugamo akantu ko guhimana ku bintu pita na vite ni n'uwo byagirira inyungu ariko mbere akaba uwavuga uti buretse gato akaba uwavuga ngo iyi Rayon Sports y'ibikabyo by'ibi muri iyi minsi iri bubona aya mafaranga yo muri Stade Amahoro wendi bona ku karezirita
nibiri bugore nibiri bugore abakeba cyangwa se uwo mukeba ntabwo mbikimbikiza kuri APR hakaba habaza izo factory zo guhimana bidafite aho bishingiye bya bintu tujya tubona mupira w'iwacu ngo nibone aya mafaranga oya ahubwo reka manze nanjye nkubaze yego zidakinye ejo bundi ninde waba uri mu gihombo bose bahomba kubera ko APR ikeneye gukura mu nzira mu buryo bw'amanota n'uburyo bw'amafaranga nayo iragifite none se yo ikeneye gukina APR badakinye nta kibazo ifite ibiraranire wone da ifite ibiraranire ikeneye gukina ikazagira kuri ritme imwe ariko ndavuga mu gihombo mu bo ntabwo ibihombo bingana ibihombo mu mafaranga mu manota ntabwo ibihombo bingana Rayon Sports idakinye uriya mukino iminsi ikurikiyeho yuriya munsi yazayigora mu bijyanye n'imibereho ijana ku ijana ko Rayon Sports ikeneye amafaranga ikeneye amafaranga ngenda natekereza ariko jewe arterima yo gukina n'umupira na APR regana ikeneye gukina ngenda natekereza ko mu mibare tutabeshyanye abantu tujye tuvugisha ukuri mu mibare Rayon Sports iri kubara bari kubara bati dukina uriya mukino tubona amafaranga wenda n'amanota barayatekereza ariko ikiza mbere mu mitima y'abariyo ni amafaranga mbere y'amanota tutabeshyanye n'amanota barayatekereza zimbuze ko batayatekereza ariko n'amanota n'amanota buretse gato n'amanota Rayon Sports irabona ko bishoboka ariko ikiza niba se yitwaye neza mu mikino ibiri iheruka iravuga itaperi itangiye nabi shampiyona inganya na Etincelles ese APR izaba yatangiye gutsinda imikino yayo Rayon Sports ntuzi iby'imiyoborere yawe mu minsi iri imbere uko bizaba bimeze byibuza wiboneye utunota dutandatu n'amanota Rayon Sports irabitekereza byose ari amanota n'amafaranga we yari icyambere icyambere ni amafaranga amafaranga cyane ubuyobozi bwawe burashaka amafaranga kugira ngo abakinnyi bahembwe banategure match zita niyo ikipe yaba iri mu biruhuko ariko abakinnyi bawe bafite agafaranga ariko ikindi Rayon Sports nayo irabibona ni igihe cyiza cyo gukina na APR ni igihe cyiza cyo gukina na APR ivuye mu mikino mpuzamahanga itsinzwe itangiye shampiyona itameze neza kuruta kuzakina na APR yafashe ritime muri shampiyona irimo irazikubita ariko se APR ritime ntiyifite ntabwo imeze neza APR si imeze neza ntabwo watangira unganya na Etincelles kugira ngo ni rezi nziza abo bareyo bashaka iyo match barayibonye baravuga bati twakina barayitinyaga mbere ya Etincelles baravuga bati APR tubonye hariya twakina nayo tureke rezilita y'ubusa ku busa tujye mu mikinire uburyo bw'imikinire bwihutisha umupira bujyana umupira ku izamu hagati ya Rayon Sports na APR wavuga ko ikipe yawihutisha ikawugezayo erega ku bya derby byo ntabwo wavuga ngo yawihutisha ariko match ni tactique rero ni umupira sutihuse kuri Etincelles tactique ibyo ntabwo wavuga ngo yawihutisha tactique za Robertinho n'ubundi ugiye gusesengura ni za Darkonovic abasesenguzi babona basi za Darkonovic kubera yabuze igitego muri Robertinho nawe yagira excuse yakubwira ati mfite ikipe natozaga abakinnyi badahembwa y'abakinnyi batishimye abakinnyi batishimye baragukina gute uyu munsi ikipe iri motive ifite ubuyobozi vuga iti n'abafana ikipe yatsinze imikino ibiri ikurikiranya ubu buyobozi iyi komite ikipe yatsinze match ebyiri ikurikiranya Rayon Sports iri mu mwanya mwiza wo gukina na APR kuruta ikindi gihe yazakina ariko icya mbere nta gafaranga cyaka simpora namagana ibisambo mu buryo bw'imigurire y'abakinnyi nubwo bose mvuga ko baguze nabi ariko uretse ko n'amafaranga atangana nabyo birumvikana ariko rero yaguze mu kajagari gakabije kurusha ka APR mu kajagari gakabije kuko iyo ugiye kureba muri Rayon Sports usanga hari aho yagiye igura abakinnyi bose bajya kumera kimwe mu myanya imwe urumva bose bajya ari nacyo gicanga hari Robertinho nicyo natekereza mu buryo bwo kubashyiramo nubwo na Darkonovic birumvikana nawe bimucanga ariko nibuze nka Darkonovic waravuga ati cya njyewe nshobora kubona abakinnyi banjye cumi njyewe byangora kujisha kuko abo bose aya APR ifite abakinnyi badakina kandi yarabaguze ariko ni uyu munsi hari Odibo udakina ariko iyo ni ifite abakinnyi ariko iyo ni kubarira se ubusa uyu munsi suba narakina oya ariko ifite uretse gato tugende oya hari abadakina Odibo arakina ndi kuvuga hari abadakina ariko nibuze yo imaze kubona abivuga iti aba n'aba ngaba byanze bikunze ndabashyiramo kandi bashobora kuba bambyarira umusaruro mu gihe Robertinho we bigize naho gihuzagurika nawe hari fagiteri hari parametere hari ibyo yakubwira akakubwira ati hari impamvu nitwaye neza hari ikipe y'abakinnyi bamwe ngaho umukinnyi ngo nemabure yanze gukora imyitozo ngaho abakinnyi bamwe bafite ibibazo by'imishahara abakinnyi nta buyobozi bamwe bavugaga bati ubuyobozi dufite ntituri kubona hafi yacu hari impamvu nyinshi fagiteri abcd ibyo by'abakinnyi byagora kujajinga none se uretse gato ntiyatangiranye nabwo nta bakinnyi Rayon Sports yaguze se bari gukina banatanga umusaruro Omar Nyingi nakina
umukinyi mucya none se abana baratatatu tonde Rayon Sport se ntibitworoheye izamu urajya kuri tonde kabo yakinishije kuri Rutsiro natandukaniro none se abo yese kuri match ya Gasogi kuri match ya Rutsiro ahindutse mo bangara abo yakinishije si umuzamu Kadime Ndiaye aha si Omborenga Fitina si Bugingo Hakimu si Omar Nyingi na Aimable baje gusimburwa akajyamo Diagne yoso Diagne si hagati mu kibuga Majari wana Sefu na Sefu na Muhire Kevin imbere yabo si Azizi Basane si Iraguha Haji na Take ya Charles Ibare ariko njyewe nakwigira kwa Peri wa muntu we ya Paferi inzira amara Robert yamaze kubona abakinyi 11 urumva ya Peri kinyi mikino myinshi mpuzamahanga rero nida navuga ko urabyemera urabyemera ko ari iri ku rwego rwakabaye rwitwa rwo hejuru yakabaye iri ku rwego rwiza ariko ibyo yerekanye kuri etenseri byatumye abantu bongera kwibaza urumva nibivuye gutsindwa bitatu igatsindwa kuri etenseri rero none se Rayon Sport iri kama tiravuga iti ni igihe cyiza cyo gukina na Peri nawe mbwira igihe yafatishije muri championnat eritier irimo iratsinda match yatangiye gutsinda ibitego bibiri bitatu itsinda match imwe ebyiri eshatu enye eshanu Rayon Sport uzahura nayo n'ibintu by'ibirarane reka tunabwizanye ukuri ibintu by'ibirarane na Peri ntiyakwishimiye ndeba hamaze gukinwa juru n'eshanu ikinye mu mukino umwe ubundi yo yakwishimira ibyo bintu byo kuvuga ngo dukinye match imwe bibaye byiza na Peri yakwifuje ese Peri yatsinya match ya Rayon kandi uko nabivuga Peri nta kibazo Peri ntihagaze neza reka tubivuge gutyo sibyo nayo yakwishimiye kuba iri gukina kuko ari imeze neza niyo mpamvu nanjye ari kuvuga ko muri aya makipe yombi yaba Rayon Sport yaba Peri ntayitifuza gukina ahubwo abantu nanjye nabyise chantage nababeshyera Peri ahubwo abantu batifuza ko zikina ni bande bagamije iki ahubwo kuko nanone ni uwo mukeye reka ariko umupira wacu rero nitasi ukagira akantu ko guhimana bati iyo nzara Rayon Sport ufite ntabwo uza kuyikemurira muri shampiyona bakaguhima match iyo match ni waba ari kwicisha inzara Rayon Sport ninde nyine nicyo mbaza kuko hari Rwanda Premier League itegura shampiyona guhimana mu mupira nibibaho akabona ubwo rero wabishyira kuri Rwanda Premier League na Ferwafa none se wibwira ko Peri guha excuse kakubwira itaba abakinnyi bacu ingendo bazakora biragoye ko twabakinisha abo bava muri za Britania abo n'abandi ikibazo gikomeye cyane amaye nkaya ahubwo twabasikora ko iyo mpamvu itumvikana iyo mpamvu ntabwo Rwanda Premier League ze yipangira fixtures uko bishatse reka dutegereze twumve icyo Rwanda Premier League izatuma reka Rwanda Premier League kuri uwo match nta excuse nini Rwanda Premier League urambwira ngo nta fish ikora ihamagaye ibyanze kunze ibanje kubaza ibaza ngo murahari ibyanze kunze nge ndemera ko excuse izaza ari y'umutoza ikiriho je wa Peri mbona ikwiye gutera iyi match reyo nayo ikwiye gutera match ikibazo none se nibazibwira se ko zitari butere urazirenga Tanzania hari yo dabi batangiye kuyishyushya yashyushye ku maradio umukinnyi ujya mu kibuga arakubwira ati twebwe twakina 19 Tanzania baravuga bati ntagisibya ariko umwigisha nawe aramubwira ati ntago twakina ndavuga umwigisha w'umutoza ikigihugu uriya ntabwo ari ukwiye gutegeka umupira w'igihugu ndetse na bundi yivangamo gute nabo yego ni umutoza witwaye neza cyangwa se uri muri twa ariko nawe ntabwo umuyobozi w'ibintu byose mu Rwanda yahereye ku banyamahanga nabuze match kuba Rwanda Premier League na federasiyo baramutse bishinze iby'umutoza hari cyo shobora no kuvuga ati mu rwego rwo ashobora no kuvuga ati ndamara ukwezi ndamara amezi abiri mfite abakinnyi muri lokale n'ese ibyo abantu babye byanze kunze uko ikipe y'igihugu ikeneye gukina niko na shampiyona y'igihugu nayo igomba gukina kuko ayo ma ekipe arahemba kandi uko igenda ndende ni ukuvuga ngo ushobozi bw'umutoza rimwe na rimwe asanga byibeshya o fitness abakinnyi uko bakinnye niko banitwara neza fostinyo byose ni prioritaire ntago kuvuga ko ari ikipe y'igihugu irusha iruta na shampiyona y'igihugu kimwe nuko na shampiyona ikibazo nuko ejo azabigira excuse ibyo nabyo abantu bajye babwira kavuga ati nabasabye ko mumpa abakinnyi mwabamaye mutinze niba umwaka wose amakipe yijya kimara twagiye tureba ubundi gihe cyagiye niba umwaka wose amakipe yijya kimara buri kwezi umukinnyi akayibaza umushahara akaba atajya kubaza umushahara muri ministeri cyangwa se muri federasiyo bakagombye guha agaciro iyo shampiyona y'igihugu itunga abakinnyi umwaka wose nayo ma ekipe ese Rayon Sport ivuyeho Peri ikavaho Kiyovu ikavaho zose zikavaho ikipe y'igihugu yagikura abakinnyi hehe yagiterana mu kwezi itagize aho ikura umukinnyi amakipe atarakinnye ikajya ivuga ngo ngwino runaka ngwino runaka ntawe yamukuye uyu munsi performance ya Sudani ipfa kuko nta shampiyona Sudani cyari igihugu kidasiba mu cy'Afurika ariko ko nta shampiyona ntabwo wateranye ikipe y'igihugu ngo bizakunde none se ubundi uyu mutoza rero Ferwafa niyo Rwanda Premier League mukwiye ku
kumufatira icyemezo ukavuga muti ari amatariki ya FIFA yagenwe kuko shampiyona ntabwo izareduka gutya ari amakipe asanganywe ibibazo by'ubukene ndee bagiye kumana amezi abiri adakina kuki FIFA itasizeho ukwezi ko gutegura iyo mikino y'ikipe y'igihugu ikavuga igashyira icyumweru amatariki igihe cy'icyumweru cyonyine ntiyari izi agaciro k'amakrebe ntiyari izi agaciro k'amakipe y'igihugu byose yarabibaranshije iravuga iti rero mbere y'uko dushyiraho imikino mpuzamahanga ubundi njye navuga ko ahubwo za FIFA nizi bavuga ko amakrebe niyo priyoriteri niba ariko nanabyita mu cyumweru kimwe abakinnyi b'ikipe y'igihugu baterane bajya gukina umukino basubire mu makrebe urabafata ubagira ingwate mu gihe cy'umweru umupira ushingiye ku makrebe ntabwo ako kantu gato k'ikipe y'igihugu kari butume ubuzima buhagarara butuma amakipe ajya mu bibazo by'imyenda naho birangira abakinnyi barega amakipe nimwaduhembye none se nawe uri perezida w'ikipe kugira ngo unabyumve neza ubundi match fitness wibonera muri camp cyangwa muri match uyu mutoza rwose ataba yarahawe ubutumwa ngo ashyireho ngenda yego ni mwiza ariko nawe bagira aho barimita kugira ngo unabyumve neza agaciro ka shampiyona ngewe mpite mbivugira n'ahangaha ikipe y'igihugu ishobora guhagarara imyaka ibiri ariko shampiyona ntabwo yahagarara imyaka ibiri mu gihe hari amahoro mu gihugu abantu dushobora kuvuga bati igihugu gishobora kuvuga kiti twabibonye ikipe y'igihugu iragenda ikadusebya reka twicare dutegure neza imyaka ibiri bare cyangwa se tatu ishira itanu iki ikipe y'igihugu itajya mu marushanwa nitumara gutegura ibintu byacu ikipe y'igihugu yakomeye tuzaboneraho tujye mu marushanwa ariko muri ya myaka itanu uyimara uri gukina iki uri gukina shampiyona kugira ngo ubone abakinnyi bajya ku rwego rwakenera ikipe y'igihugu wifuza ibyo uvuze Botswana yigeze kubikora ubwo rero abantu bagomba guha agaciro shampiyona niyo ibyara abo bakinnyi bajya mu ikipe y'igihugu nimureke Rayon Sports na APR zitere ndetse n'indi jurune y'uwo munsi iterwe atagira n'ikipe ibeshyerwa rwose biba biri ibyo by'umutoza w'ikipe y'igihugu ariko nawe Ferwafa na Rwanda Premier League ahubwo mu rwego rwo kubyihutisha mu rwego rwo kubyihutisha bagakwiye kureka uriya munsi umunsi wa ka ngo tuzatugere ku munsi wa gatandatu umunsi wa gatandatu ugakinwa hakuwemo amakipe yari guhura na Rayon na APR bagakina icyo kirananiro cya Rayon na APR cy'umunsi runaka ariko amakipe andi agakina cyane ko atanafite n'abakinnyi benshi muri ayo makipe y'ibihugu ariko nizo zaba zakinnye iyo jurune nayo ikavamo nibuza tukaba dufite esheshatu kuko turareba imbere tukabona tugiye guhagarara igihe kinini icyo nicyo rwose ariko mukibaza ubushobozi bwa Rwanda Premier League na Ferwafa kuri uwo mutoza w'ikipe y'igihugu ubwo buraza kuba ubuhe hanyuma ubundi Rwanda Premier League irimo nde nande abayiyoboye Haji Mudahiranwa nka bosi wayo hakabamo nyine n'abandi bamambure b'amakipe n'abayuvenali batagira aho babarizwa none se yagiyemo ari mu bayobozi ubu ngubu kuko yagiyemo yanze kuvamo ukuntu babibaraga oya ntabimwemerera nuko ari abantu nyine niko ari bya bindi byacu bigendera mu kajagari urabyibuka bajya kujyamo batoye abantu bo mu cyiciro cya mbere batanu n'uhagarariye icyiciro cya kabiri Desire bagicumbi niwe watoye ibyo ntubyibuka none se wambwira ko Yuvenali arimo nkande ko atakiri mu ikipe yo mu cyiciro cya mbere ko harimo uyu mu cyiciro cya kabiri wabona ko ari muri Rwanda Premier League niyo kwibazwa n'icyuka ubwo na Jean Fidele yaragiye Rwanda Premier League ntibaringa wa Jean Fidele wowe wenda wakohereza yoroshye ntacyo kuko muri Rayon Sports ariko uriya mwanya wa Yuvenali yagakwiye kwirukanwa ndetse bavuga bati genda atewishe n'umunyamuryango wacu kuko aho hari umwanya arimo umunyamuryango ari mu ngaruka ntabwo wemerewe Rwanda Premier League mbona ko ifite weakness no mu buryo bwa tekinike n'abayirimo nabo wakwita abatekinisiye nk'ubu Jonathan yaragiye kuvuga ngo umusimbura sinzi uko nabyita urumva niba abagiye mu nzu ko ari abitangazamakuru cyane cyane Gusi wenda na Julius Ntare bazajya bahembwa ikimwe kabyarama ko nabonye Rwanda Premier League nayo ifite intege nke zo kubona Gorilla yaragiye ariko bo banze ku yivaho baracyayibohaho kuko ku magarafike yabo baracyakiraho Gorilla ko ari umufatanyabikorwa baravuga batiibaza umuntu akubwira ati sinkikeneye kunyamubaza sinkikeneye kuba umugore wawe utoyarebura umugore wanjye ya ariko nabo ngo bategereje amategeko ntibikomeza kuba birebire tuzajya mu mategeko gusa ikiriho uyu munsi biragaragara ko iyo Rwanda Premier League ejo bundi hari ikintu nubwo nicyo kikiye ariko nacyo umuntu ngo kunanirwa kujya i Rubavu
kwerekana iriya mikino kuri iyi televiziyo ngo habuze mazutu broadcaster wa shampiyona abantu berekana shampiyona babuze mazutu yo kugira ubafu na se Faustino na ukuzi abantu ukerekana Kiyovu n'Amagaju polisi na viziyo haraperi ukunuzi abayerekanaga imikino bayihibikaniraga kujya gushaka wa peri na Rio zakiniye mugani Rubavu zose ariho zagiye wambwira ko tukuntu ikipe zijya ahantu hamwe zose noneho ariko mbere yaho gato nari numvise ngo barajyayo nyoberwa icyabaye kamazutu kabaye ikibazo igitoro cyarabuze agatoro kamazutu karabuze ngo zirabura rwose mazutu ariko nyine impamvu uyerekana nawe yidegeye mbya nuko na ligue nayo nta mbaraga ntacyo wakora kabisa ariko ukuntu barikokereje ngo tugiye muri Tanzania tugiye kwiga ibyo bize ntibari aha rero uwo mukino urategerejwe leone dasi yaratanze igitekerezo ati n'indi mikino yo kuri iyo juru ya gatandatu muyipfunyikemo hariya maze ikipe zikine nyuma amavubi ahita akomeza nibyo ngibyo rero twaba tuvuze mu yandi makerebe nta gishya urucaca ruracyari aho rwibaza ruti bihagaze bite tangaza hagejeje watubwiraga ku bakinnyi baya barimo Ramirez na ubwo ni Cedric Ramirez ndetse na Boateng abo ngabo nibo bategerejwe kwiyongera muri Kiyovu Masengo waratubwiye ati ategerejwe nawe nka Yesu igihe azaza aho urategerejwe amazu aheze mu kirere bahora ubundi ngo ari goma batize ubundi ari Kisangani kera nibwo twicaraga kuri radio kumva ngo Kiyovu itegereje uwitwa Kawembe na Diyufu ukajya kumva ati kera kabaye Belvedere irabazanye iturutse igisenyi babonetse iyo babaga bari goma aho bajyaga no kubizanira Bogota niwe ugiye kumva niko nitumiye pesa munyama journaliste niurizie wale viongozi niko katika komine Njiri wanitumie pesa ili niweze kufika komine Njiri ntituyizi ati nsabira niba ari akantu k'agashyamba wenda k'agakomine kari aho ngaho mu gacyaro kabiza ntuza ntitubizi ati niko nji bayamwohereze bakamubura ukamubura ukazategereza basagahera mu kirere so nibyo ngi